ntabwo mpigwa na Kongo kandi ndo mu Kongo mana kandi suko ntakoreye igihugu cha Kongo gifitemo nimero matricule aho nakozwe ndazwi n'igihugu gifite izina ryanje na nimero matricule mu Rwanda wahageze ute duhindisha rero abanyarwanda bakaba barapfuye bate uhari warabigize mu ruhare mu Rwanda sobanura ibya mu Rwanda kuko umaze kutubwira kuri wa Kongo biki byose mu Rwanda wahageze ute byagenze bite byakugendekeye bite yego yego ruhindisha ijambo ni iryanyu ijambo ni iryanyu yego ufata intwaro suko bari bakeneye kumena amaraso byagenze bite kuki habaye imeneka amaraso mu Rwanda byagenze bite ababateje kumena amaraso ababateje kumena amaraso yego nawe mera kwa amaraso yamenetse ko hari abamenye amaraso uremera kwa amaraso yabamwe yamenetse ko hari amaraso y'abanyarwanda yamenetse urabyemera neza mu Rwanda hose yo kurwana mu Nyarwanda gapfa yego yego nibaza kari bo bibazwa gute rero sobanura ati kuzihe mpa yego bari yo nkuru rero twumve iyo nkuru mpamo twumve tugereranyije na leta ihari yabe FPR inkotanyi yego urayivuga iki sobanura kuko urumwe mu bayimitse kandi bayirwaniriye bakubita amakompora imbere mu gihugu cy'u Rwanda birangije wambuka na Kongo na ukubita amakompora ubu kaburi mu Bwongereza n'abahungu bakaba bari mu rugwiro babiri b'abakomando b'abasirikare none ufite n'umupolisi uri mu gipolisi cyo muri Amerika nawe ukaba uri London muri Great Britain yego sobanura twumve uri nararibonye ibyuvuga urabizi kandi wabisubiramo wayikoreye ute FPR ngo yigeze ikumira abaturage bayo bavuka mu Rwanda bavuka Rwanda yego ngibabwire kuko batagomba gutaha abari mu Rwanda barurimo yego bakuzuye abandi bantu bagomba gutaha n'abatashe bazi ngo FCR barabapfuye cyangwa se birukanwa aho bakabafata bakaburiza ibimodoka ababica abo bica bakabicira nzira bakagenda bakajya kubata ku mupaka mu mashamba y'igihugu bavuyemo nuko nguko gahunda zari zesitaye abapfa bagapfa bicwa bakicwa komeza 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 ijambo ni iryawe yego yego nyakubaha perezida barafinda yego yego muhawe ikazi icyo nshimiye mu magambo yose wakoze yego yego nayo wavuze yego yego ushaka gusubiza ku kibazo cyabica hafi hejuru yabiciye ahaga yego nashimye ijambo rimwe gusa irihe warangije uvuga ngo demokarasi ugashyiraho akaririmbo ka demokarasi yego yego birumvikana birumvikana cyane akaririmbo ka demokarasi nziza yego yego ngo demokarasi ariko iyo demokarasi yego iyo demokarasi urayivuga iki yabaruda koko ko ari nziza yagatangaza yakatarabonekaho imana iyo ijya kuba duhuye nayo ukazumenya ngiriya n'imana iri hariya yego
twatwara iteye mijugujugu eh no kuyica ibita ibitake hari tacyaraza cyo kayo mwijuru hari byo henda abantu kandi ukabivuga nawe to bitoba imana ije kuba tuduhuye nayo tukazumenya ngiriya ni imana iri hariya yego twatwara iteye mijugujugu ngo gukiruhindisha ibita ibitake hari ibitanye hari cyo kinto kugenda kimenye ndabona watse jambo yego shaka usubiza ruhindisha maze ndabivunika yego ruhindisha numwe mubagome yego baterwanda yego numugome eh numwicanyi eh kandi eh urabyemera kumugaragaro yego kandi yarwanirwanda ngo eh nyine agera mu gihugu cy'u Rwanda ageze mu nabwo ntiyaruturamo eh umugore mu Bwongereza no eh ari mu Bwongereza yego turabizi nukuvuga yego bagabanya imirimo narapfa bagabanya imirimo bagabanya akazi eh mbega twese turi hanze hano yego abanyarwanda bari hanze babahunze yego numwe mu ba numwe mu bavuze ngo bagomba kwamara mu Bujinya wabo bakabahungeta urafite yego urafite nabyo ndabyumva numwe mu bavuze ngo ngo twabuze umwanya kwamara mu Bujinya wacu eh mu Bujinya wabo eh so na erusharanga umuntu waje kuko na kigaragara kari munsi yego na kigaragara n'iyo ngo ari mu ntagakizi yego kandi ubugazi yaho ni na no tuzi ni umuntu ki yego ngo tuzi ni munye kongo yego mu Rwanda kuko abandi zose yego uzamuri neza eh avuga mu Rwanda ni bya kongo bya kongo umva ni wa ni baganye bagabanya kazi yego kurikira muzi nkatwe kuza kutumira mu mahanga bakabarasa bakabashimu yego eh murakoze cyane mwese kuba mutugeze ibitekerezo byanyu nibibazo nibyifuzo nibisubizo kuba byifuza ko byaboneka byabaho yego murakoze cyane rwose numva icyanga cya demokarasi kandi yihuse yihutana iterambere rya bose asana kuri babo demokarasi nya demokarasi nyayo yazanywe n'abaruda demokarasi nya demokarasi nyayo yego yego ruhindisha ijambo ni iryanyu ijambo ni iryanyu yego batwanye nubwo avuka karenge ujukura mwaka twaba tabanyarwanda b'umwimerere bwite bwino ako uri umukongo mani simbara kwenye mara kwaza kwibuka mukivanga mu byacu baje kwenyera kamusika yumba isoke twaza birangiza ejo mu gitondo rero kuko turabana bose kwiberemwe cy'u Rwanda ikigali kibungo n'ahandi bose ariko wowe uri umukongo mani ruhindisha rero nubwo twarara nga tugatonga tukarwara rwana ujya uza nk'umunyamahanga uje kudukiza gusa ariko nukayuza uza uduteranya rakoze ndabwira nyirikira ko yego yego nibyo niko nababwiye nange ndabemera sawa